Muraho neza turabasuhuje aho muri mu mpande zose z'isi zitandukanye amahoro y'Imana bane namwe ntandi muri rero ni kuri Mubwire TV wakubaza ngo niki tubwira abantu twebwe tubwira abantu ko ari beza tubwira abantu ko tubakunda tubwira abantu ko tubashimira tubwira abantu ko ari ab'ingenzi mu buzima bwacu kandi tubabwira ko ari ab'umumaro nyuma yo kurira tugasanga abantu benshi bakomerekejwe n'amagambo atari meza baciwe intege abandi bafite ingeso yo kubwira abantu ibyiza byabo ku munsi wa nyuma twaravuze ngo niki twabwira abantu mureke tubwire abantu ko tubakunda mureke tubwire abantu ko tubashimira mureke tubwire abantu ibyiza byabo kandi bagihari rero nibyo dukora turabakunda kandi dukomeje no kubashimira abantu bose mudusapotinga abantu mureba ibiganiro byacu abantu mubikunda turabakunda cyane Imana ibahe umugisha hanyuma rero mbere yuko dutangira ibiganiro byacu mureke tubanze twamamaze tubabwira ahantu mushobora gukora ibintu by'ubwenge byabagirira umumaro murabizi neza ko umuntu w'umutayeri wa mbere ni Grace abantu mushaka kudodesha imyenda yaba iy'ubukwe yaba iy'ibirori cyangwa imyenda isanzwe waba ushaka kwambara cyangwa ukeneye kositime nziza zo mu kazi uri mu Rwanda uri hanze y'u Rwanda umuntu ugomba kudodera umwenda wawe akawuguhera igihe kandi mwiza utazagutera ipfunwe ni Grace rero nimero ni 0788509573 Grace akorera mu isoko rya Nyarugenge Grace uramuhamagara cyangwa ukamwandikira kuri WhatsApp ukamwereka tisi ibindi akabigukorera n'imyenda akayigukorera ikakugeraho ku mahoro hanyuma rero abantu bashaka kwambara neza imyenda ya caguwa imyenda myiza iyo ari yo yose ariko ari caguwa nta handi mwakura imyenda usibye muri Chic winjire ku muryango wa Access Bank umuryango ukurikiraho ni muri Sylvie Store afite imyenda myiza cyane arabambika abantu bose bakajya babaza ngo ninde wabambitse nimero ya Nunu rero ni 0788707835 uwo ni Nunu arabafasha abahe imyenda myiza hanyuma rero abantu mukeneye namwe kurya neza nta wundi muntu wabaye ibintu byo kurya ni Tente kuri 0788449484 Tente akorera Kicukiro umanutse ku muhanda ujya kwa Gitwaza ukahita ukata nk'ujya kwa Karirosi Tente niho abari aragufasha aguhe inyama nziza ikindi mbabwira abantu mukunda indabo mubona dutanga mu surprise abantu mushaka indabo nta handi indabo ziva kwa Mbappe hano ku Gisimenti umuntu umushaka cyangwa ushaka ururabo rwiza nyandikira mite ngo nimero ye Mbappe abahe indabo nziza abantu bose bazakunda hanyuma rero namwe mushaka ko tubamamariza namwe mushaka kudutuma kugira ngo ibintu byanyu bigere ku bantu benshi nimutugane hanyuma ibikorwa byanyu birusheho kugera kure kandi abantu babagane hanyuma rero uyu munsi iki ni ikiganiro cya mbere dukoze twujuje umwaka mutwandikiye muri comment mutubwira ati isabukuru nziza Mubwire TV imaze umwaka ivutse Mubwire TV imaze umwaka iri gukora turashimira Imana cyane mbere y'ibintu byose turashimira Imana ko uyu mwaka yadushoboje kuguma mu muhamagaro wacu nukuri ntabwo ari ibintu biba byoroshye gutangira ikintu ukarinda umara umwaka aricyo ukirimo kuba rero tukivuga ibyiza tukibwira abantu ibyiza byabo tugishimira abantu ni ibintu by'agaciro ni ibintu by'umumaro ni ibintu by'ingenzi ni n'ibintu ndetse dushimira Imana turashimira Imana rero ko tumaze umwaka kandi tukamara umwaka tugasoza uyu mwaka Mubwire TV maze tubafite abantu bangana gutyo abantu badukurikira dufite abantu mudukurikira 10,100 ni ibintu byo gushimira turabashimira cyane umuntu wese udukurikirana kuva ku muntu wakoze subscribe ku munsi wa mbere nukuri Imana ibahe umugisha iki kiganiro rero uyu munsi tugiye kwibanda ku gushimira cyane tugiye gushimira abantu badusapotinze abantu badufashije kugira ngo Mubwire TV muyimenye kugira ngo Mubwire TV ikore kugira ngo Mubwire TV igere ahantu igeze ubu ngubu nababwiye ko ikintu cya mbere dushima cyangwa umuntu wa mbere dushima turashimira Imana kuko niyo yadushoboje niyo yatuyoboye mu muhamagaro wacu cyangwa ituyobora mu byo dukwiye gukora byagirira abantu umumaro ndetse natwe bikatugirira umumaro nyuma rero gushimira Imana ndashimira njyewe na pastor wanjye umushumba wanjye nababwiye ko abantu batigeze babasha gukurikirana ibiganiro byanjye dutangira uyu mwaka twashoje 2024 nibwo aratubwira ngo Imana igiye kugenderera abantu ngo kandi izabamenyesha ikintu bashoboye hanyuma icyo kintu bazaba bashoboye kibarimo bazakora kizabakiza hanyuma gikiza abandi ndashimira Imana rero ko nanjye Imana yanyoboye
mu bintu byo kubwira abantu ibyiza, mu bintu byo kubwira abantu amagambo meza, nyababwira nanjye nyibwira. Nanjye hari igihe kigera nkacika intege nkumva muri njye ncitse intege, ariko nkongera nkibwira nkavuga ati komera, komeza intambwe, komeza uvuga ibyiza, komeza watura akanwa kawe katura amagambo meza. Abakristo murabizi ko akanwa kararema, akanwa kacu kararema. Rero iyo watura ibyiza, iyo uhora uvuga ibyiza, ibyo byiza uhora uvuga ni nabyo bikugeraho, ndetse n'ibyo wifuriza abandi urabibifuriza nawe bikabagarukira, nawe bikakugarukira. Mwarabibonye ko twebwe murabizi kuri Mubwire TV umwihariko wacu ni amasiripurize. Mwarabonye ko dutungura abantu, twarabatunguye, ariko nanjye mwabonye ko bingarukira, inshuti zanjye zintekerezaho, nanjye ziranungura. Mu gihe cyose rero ugambiriye gukora ibyiza, mu gihe cyose uteganya gukora ibyiza, bikore utitangire kuko bizakugarukira. Ndabashimira cyane, ndashimira rero uwo mushumba wanjye wamfashije, abakabiri nshimira, ndashimira umuryango wanjye cyane, umugabo wanjye, umwana wanjye, kunyemerera kunsapotinga, kwemera ko njya muri ibi biganiro nkabikora. Ndetse hari igihe tugenda mu masurprise bikaba ngombwa ko dukora n'amajoro, ariko bakitanga bakamfasha kugira ngo ibi bintu birusheho kugenda neza. Ntameze neza, umutima utameze neza, namwe ntago nabaha ibyiza. Ndabashimira cyane no kuba barashyigikiye nyine umuhamagaro wanjye cyangwa impano yanjye, bakansapotinga. Ni ibintu by'igiciro, ni ibintu by'umumaro, nabo Imana ibaha umugisha. Undi muntu rero nshimira cyane, ndashimira na papa wanjye, ndashimira papa wanjye cyane. Niwe muntu wa mbere wampaye ikiganiro, ni umuntu unsapotinga mu buryo ubwo aribwo bwose. Iyo mugejejeho ibitekerezo nkamubwira ndiyumvamo iki, umva aba hari kugira ngo ashyigikire. Papa rero nawe ndamushimira cyane, kandi Imana imumugisha. Ni umubyeyi mwiza, ni umubyeyi ushyigikira abana be. Ni ukuri yarakoze kwitanga, yarakoze kunshyigikira, Imana imumugisha. Ndashimira rero cyane umushuti wanjye wamfunguriye cano, ndamushimira cyane. Ni inshuti yanjye cyane, simuvuga izina, ariko ni inshuti yanjye cyane, kandi nawe aransapotinga. Namugejejeho igitekerezo araseka, aravuga ati se koko uri sure? Ndavuga ati kabisa, ndiyemeje, ndumva mbikeneye ibyo bintu byo gukorera kuri social media. Aransapotinga, kandi n'ubu ni umuntu unsapotinga mu bitekerezo, mu bitagenda neza, cyangwa ibyo nasobanukiwe, cyangwa ibyo ntabasha gukora, byose aba hari kugira ngo amfate ukuboko, ibintu byanjye ibyo mubona byose bigende neza. Nawe ndamushimira rero, Imana imuha umugisha. Ndashimira cyane rero abashuti banjye, hari abashuti banjye bitanze cyane, nahamagaye ndababwira nyine mfite iki gitekerezo, ngiye gukora ibi bintu. Abantu bose babanza kubyumva, se bizagenda gute, muzabikora gute, ariko baransapotinga mu gukina ibiganiro byanjye, mu gukora share, babwira abantu bakora amasubscribe. Umva, hari umushuti wafataga telefone nk'icumi n'amamashine kugira ngo nyine nzamuke amasaha akwire, nyine ukabona abantu bafite ishyaka ryo kugushyigikira. Abanshyigikiye mu buryo bw'amafaranga, ibiganiro bya mbere nakoze byose byagiye byishyurwa n'abashuti banjye, ndabashimira, ndabashimira cyane. Umuntu wese wansapotinze mu buryo ubwo aribwo bwose, waba wararebye ikiganiro cyanjye, waba warakoze share, waba warabwiye abantu ngo bakore subscribe, mwese ndabashimira, ndabashimira cyane, kandi mwarakoze kubishyigikira. Ni ukuri ndashimira Imana kuba Mubwire TV maze umwaka tukaba dufite aba bantu. Ni ibintu by'agaciro. Hari igihe wenda abantu baba batabyumva iyo batazi ibintu by'amacano, ariko hari igihe usanga cano imaze umwaka wenda ntarabamonetize, cyangwa se amaze umwaka ntabwo afite n'abo bantu 10,000. Ngewe rero aho ngeze ndahishimira, kandi ndashimira n'Imana ko ikomeje kunyagura, dukomeje gutera imbere. Narababwiye ngo hamwe namwe tuzagera kure, tuzagera kure rwose, nta hantu tutazagera, ariko dufatanyije tuzagera kure. Ni ukuri mushyigikira ibi biganiro, nta kintu kibi nzazana. Ubwa mbere nkiza muri ibi bintu, abantu baravuga ngo ubwo ibyo bintu ngo ntabwo nyine ntibicuruza, ibyo biganiro byawe ntibizarebwa, ntabwo uzabimaramo kangahe. Ariko ndashimira Imana ko Imana yamfashije nkaba maze umwaka, kandi numva intego yanjye ngewe ariyo nzagumamo. Numva icyo niyemeje kubwira abantu amagambo meza, kuko nabonye umusaruro wabyo, nabonye bigira ibyo bihindura, nabonye bigira icyo bikora, nabonye bigira aho bivana abantu, bigira aho bigira. Nifuza rero kuguma muri iyo gahunda yanjye, muri uwo muhamagaro wanjye. Hanyuma rero ikindi kintu ndashimira, nababwiye ko namwe mbashimira, kuva ku muntu wakoze subscribe wa mbere kugera kuri ubu, umuntu wese wanshyigikiye ndamushimira cyane. Ndashimira rero cyane cyane abantu bemeye, abantu bampaye ibiganiro ba mbere, abantu bavuze ati Sylvie reka tumusapotinge, bakansapotinga cano ikiri no hasi itarakora, tuzajya n'abantu 1000.
ariko abantu bagahagarana natwe bakaza bakavuga ati reka tuguhe ibiganiro, reka tugushyigikire, uri mu bintu byiza, natwe tukwiye kugusapotinga. Ndashimira cyane cyane famiye Serge na Vicky, ni abakozi b'Imana, abantu benshi murabazi bo muri Elion Ministry. Ndabashimira famiye ya Vicky na Serge, ni abantu beza, ni ababyeyi beza, ni inshuti nziza. Njye ni abashuti banjye, bampaye ibiganiro, baduha inama ku muryango, baduha inyunganizi, abantu babaza ibibazo, baje mu kiganiro bwa mbere abantu barabakunda. Vicky akomeza yitanga, baduha ibiganiro byinshi kuri Mubwire TV. Vicky na Serge, Imana ibaha umugisha. Ndabashimiye cyane, mwarakoze kudushyigikira, mwarakoze gukunda Mubwire TV, kandi ndabizi neza ko n'ubu muhari anytime yose twabasaba ikiganiro ko mwadusapotinga. Mwarakoze rero, Imana ibaha umugisha, kandi ndabakunda cyane, murabizi ko mbakunda, muri inshuti zanjye, muri abantu b'ingenzi. Ndashimira undi mupapa w'umushuti wanjye w'umunyamategeko, mwabonye ikiganiro twakoranye, yitwa Kayumba. Ni umupapa w'inshuti yanjye cyane, nawe aba ahari, mugize n'ikibazo mu bintu by'amategeko cyangwa ukeneye n'umwunganizi, wambwira nkabahuza akagufasha. Ni umupapa w'umukristo kandi ni umupapa usobanutse, ni umunyamategeko mwiza. Rero yaraje aduha ikiganiro, nawe aduha inyunganizi, abantu bakunda ibyo biganiro. Abo bari mu bantu badusapotinze, baduha ibiganiro ku ikubitiro, ndetse birushaho kugenda neza, abantu barushaho kugenda bakunda ibiganiro byacu. Abantu rero twagiye tubana mu biganiro bitandukanye, hari abo twatunguye, abantu mwatwizeye mukadutuma ku bantu, mwarakoze cyane, Imana ibaha umugisha. Ngiye gushimira rero cyane cyane abandi bantu nabo bafite amacano. Reka mbabwire, iyo ufite channel, kugira ngo ubone umuntu nyine akwandikire bwa mbere, agusaba ikiganiro, umuntu atakuzi, umwemerera. Abantu benshi bafite amacano uramuhamagara cyangwa wanamwandikira, uba ugiye kumubwira ngo ufite channel, umva ahita avuga, wenda umuntu asaza avuga ati wenda alo, uramubaza ati alo, nanjye nitwa kanaka, nashakaga marinki, nzakubwira, iyi tuzakubwira, bakakwihorera. Aba bantu rero ngiye gushimira, ni abantu ngiye bansapotinze, baramfasha, kandi nkiri umururu, ntabwo nkiri mushyashya nyine kuri channel, ntazi uko bikora, ariko bakemera, bakumva ibikurimo, bakahita bati reka tuguhe ikiganiro rwose nta kibazo. Ndashimira Gerard Mbabazi bo mu kunkuru yanjye. Mva Mbabazi ni umwana mwiza, ni imfura, ni umuntu w'inyangamugayo, nyine arasapotingana. Iyo umusabye ngo mu kiganiro cyangwa se bimeze gute, akabona inkuru yawe. Ngiye yabonye ikiganiro cyanjye na papa bwa mbere, akibona abaragikunda, kimukora ku mutima, arambwira ati noneho ugatangira kumpumuriza, kandi aya ari amateka naciyemo, wenda nta kintu arimo, ariko Gerard yaramfashije, ama ikiganiro, abwira abantu ati nimuze kuri Mubwire TV, nyine ubona afite umutima wo kunshyigikira. Gerard rero ndamusabira umugisha, kandi ndamushimira cyane, ndamushimira kuko yarakoze kumfata ukuboko, yangiriye inama, arambwira kora gutya na gutya. Icyo gihe uburyo nakoragamo nta nubwo bwari bufututse, ariko anyereka umurongo mwiza uburyo nakora, kandi ndabizi neza ko nawe nimba abibona cyangwa areba aho ngize, yishimira ko hari umuntu yafashe ukuboko akaba ari ahantu ageze. Undi muntu rero nshimira cyane cyane ni inshuti yanjye, n'umumama mwiza. Reka maze muvuge, abantu benshi mukunda gutera abantu amabuye mutabazi neza, mubabonye kuri social media, umuntu n'umuzi kuko wamubonye muri iki kiganiro uko yitereye, uko avuga, ugasanga uramwanze, kandi nta kibi akora cyangwa nta kibi yakugize, ahubwo mu nyangire, wenda bitewe n'abantu bamututse muri comment, nawe ukabigenderamo ngo uriya muntu simukunda. Oya rwose, ibyo bintu ntabwo ari byo. Ndashimira cyane mama Charlene. Mama Charlene ni umubyeyi mwiza, mama Charlene ni umubyeyi ukunda gufasha abantu, ni n'umubyeyi ukunda bagenzi be, nyine yumva afite ishyaka ryo kuzamura abandi ba mama. None iyo ukora ibintu byiza, uramuhamagara akakuvugisha neza nk'ibisanzwe, yarangiza akavuga ati marinki. Ndamushimira cyane mama Charlene, umva yaransapotinze. Mama Charlene yarankunze, amikazi, warambwira ati umva igihe cyose uzajya ushaka ibiganiro ujye uza kundeba, ndahari. Ati nimba se abantu, yambwiye ijambo ryiza, yambwiye ati nimba abantu bashyigikira izindi cano ziterana amabuye, wowe ukaza uvuga ibintu byiza, ati abandi baraterana amabuye, wowe uje utanga indabo, ninde muntu utagushyigikira? Ati rwose ndahari, nzajya ngushyigikira. Bwa mbere rero muhamagara, namuhamagaye musaba ikiganiro, mwandikira kuri WhatsApp, arambwira ati marinki, arayibona, arangije wubwe arifata mu Charlene, aza no kundeba mu rugo, dukorana ikiganiro, mva ntabyo nari nanazi. Ikiganiro cya mbere twakoranye cyagomba kujya kuri channel ye, ahita nanyongeza ikindi, arambwira ati dukore bibiri, ikizajya kuri channel yanjye n'ikizajya kuri channel yawe.
ndamushimira cyane kandi mama Charlene ngiye ndamukunda cyane ni umubyeyi mwiza ni umubyeyi w'imfura ni umubyeyi ugira urukundo n'ubumuntu no guca bugufi mama Charlene yarakoze cyane yarakoze kunsapotinga yarakoze kunshyigikira nawe Imana imuha umugisha kandi ndamukunda ntago duherukanye ariko vuba ndaza kumugeraho ndashimira cyane undi mama rero Isimbi rya Yesu nawe agira channel nziza ivuga ku muryango nawe yaransapotinze ikiganiro kuri channel ye turongera tumusaba ikiganiro abantu barambutubwira ko bamukunda nawe aza kuri channel yacu aranshyigikira Isimbi rya Yesu nawe Imana imumugisha kandi komeze imwagure afite ishyaka ryo kubaka umuryango afite ishyaka ryo guharanira umuryango ko umuryango wabana wishimye kandi ko umuryango wabana nta makemwa abo bantu rero baba bakora ibyo bintu byiza nabo mujye mubashimira kandi mubabwire ko ari beza mubabwire ko tubakunda Isimbi ndamukunda kandi ni mwiza ni n'umugisha kuba mufite nk'umubyeyi nkuriya w'inararibonye ndetse w'intangarugero ndetse ufite ishyaka ryo kubaka umuryango nawe rero ndamushimira cyane ndashimira na Tonzi twamukoreye surprise bamudutumyeho ariko arishima cyane ambwira uburyo agomba kunsapotinga uburyo agomba kumfasha nubwo tutakomeje kubonana cyane bitewe na gahunda nyinshi murabibona Tonzi ari mu byo gusohora indirimbo cyane ariko ni umuntu uburaho uhari kugira ngo supportinge nakunda abamama aba yumva ko umumama yagira ahanagera ndashimira rero Tijara naramubonye mu minsi yakoraga ku Isimbi nawe ndamuhamagara mva nkimubwira ibintu nkora atambwira tumva ateje uzaze ngo ikiganiro yampaye amahirwe yo kugera ku Isimbi ndashimira na nyine n'umuryango wa Isimbi bose kuko ntekereza ko Tike abyemeye Sabe nawe ntabyemere ikiganiro n'icyaba kinariho ariko bose hamwe no gushyigikira no kuzamura abantu bakizamuka nabo ndabashimira cyane Isimbi bose umuryango wa Isimbi mugari wose ndawushimira Tike yarakoze cyane warakoze kunshyigikira warakoze kumurika ku banyarwanda bakamenya abantu benshi baraje baransapotinga ndetse dushimira na Sabe ko yemeye nyine ko tugera ku kitangazamakuru cye ndabashimira cyane ndashimira undi mu mama Fridausi muramuzi mama w'impanga nawe yaranshyigikiye nkiwe urumva iyo kizamuka bavuga se ndabigenza gute channel yanjye zamuke ndakora gute ako Fridausi nawe yampaye ikiganiro kijya kuri channel ye aranshyigikira nubwo ntekereza ko hari abantu nawe bavuye kuri Fridausi bakaza bakamenya rero aho hantu hose izo nzira zose nanyuzemo nukuri abantu barakoze cyane barakoze kunshyigikira barakoze kumfasha barakoze kutuma abantu nyine bamenya Mubwire TV ndashimira cyane cyane abantu bose twagiye dukorana muri urugendo rw'umwaka wose abo twagiye dukorana haba aho nakora ibiganiro batandukanye haba bakameramani twakoranye ndetse ndashimira nyine timu ya Mubwire TV yose ndashimira Bwimba uriya muhungu mukunda uririmba nawe kwitanga kwe kwigomwa akaza tugatanga ibyishimo tukagenda kugira ngo abantu bishime turashimira abantu bose n'ukuri babanye natwe muri uyu mwaka uyu mwaka watubereye umwaka w'umugisha watubereye umwaka wo kugirirwa neza n'Imana watubereye umwaka wo kwaguka watubereye umwaka wo guhirwa twifuzaga yuko umwaka twawusoza dufite abantu badukurikirana 10,000 turashimira Imana rero ko Imana yabidushoboje rero hamwe namwe twazagira undi mwaka wa kabiri tumaze kugira n'100,000 nta kidashoboka umuntu wese abonye ibyo abona akabona bikunze kubisangiza abandi ntago ubuza abantu batanu muziranye ntubuza abavandimwe muziranye kubabwira ngo ni musapotingi yicano ikora ibintu byiza kandi ndabizeza ko nta munsi numwe tuzahinduka nta munsi numwe tuzakora inkuru zitabanejeje nta munsi numwe tuzibasira abantu oya ntago ari cyo twahamagariwe ahubwo twahamagariwe twamenye ko urukundo bataruvuga ahubwo urukundo bararutanga rero nimba ari n'abandi abantu mwese inshuti zanjye abakunzi ba Mubwire TV inkoramutima zanjye babandi muba muhari mureba byagenze gutya ikiganiro cy'umunsi ntago cyari kimeze neza amajwi ntibyari bimeze gutya umuntu wese wadusapotinze mu buryo bwari bwose kandi mugikomeje kudusapotinga abari kure abari hafi abashuti banjye bari hanze mukora share mubwira abantu bagakurikirana ibiganiro byacu abantu bari i Burundi badukunda abantu bari muri Amerika badukunda muri Australia abantu bose ahantu mu Bufaransa mu Bubiligi nukuri turabakunda kandi mwarakoze gukunda Mubwire TV ni muyishyigikire Mubwire TV nta yindi gahunda ifite ahubwo gahunda dufite niyo guha abantu ibyishimo rero turabakunda iki kiganiro nagikoze kugira ngo mbashimire babwire ko tumaze umwaka dukora kandi ko rwose tugikomeje kandi tugikomeje mu murongo wacu tugikomeje muri gahunda zacu hari abantu benshi hari umuntu wadusapotinze mu buryo bukomeye ariko ntakunda kujya kuri social media yaradusapotinze mu buryo bukomeye nawe
aho ari hose. Imana imuhe umugisha kandi Imana imwagure, Imana ikomeze imushyigikire ku buryo bwose yitanze kugira ngo Mubwire TV ikore, kugira ngo ibiganiro byacu bigere kure. Imana imuhe umugisha. Rero turabashimira, mukomeze mukore subscribe, mukomeze mukore share, mukomeze mubwire abantu bamenye Mubwire TV, kandi ibiganiro byacu bigere kure. Mudutume tutungura abantu, mudutume tubwire abantu ko tubakunda, mudutume tubwire abantu ko ari ingenzi. Tuzabikora neza kandi abantu bazishima. Ngaho rero nimukore subscribe, mukore comment, mutubwire se umwaka dutangiye mushyashya murifuza ko duhindura iki? Ese murifuza ko twongeramo iki? Ese murifuza ko twakora iki? Turahari ku bwanyu, kandi byose hamwe namwe Kristo azadushoboza bigendeye neza. Turabakunda, amahoro y'Imana bane namwe.